Yikanze. Guys, ngiye guhura n'umushoramari. Umushoramari rero. Mbega umushoramari, mbega abantu bahinda we, dore guhinda, dore guhinda we. Guys, meze mute? Welcome back and welcome to our YouTube channel. Fiat mwe mukumbuye. Guys, meze mute? Mva vibe uyu munsi. Fiat. Hagiye gushya, guys. Tugiye gukora akavlog, ariko ni vlog nyine ya prank. Yaga prank. Eh? Banza babyiniremo ariko. Byinamo. Urumva ni vlog y'agaprank, tugiye guprankinga Karine na Rick, inshuti yanjye. Muraje mwirebere, ariko noneho baratumara pe, buriya ari butwice. Oya, kuko araba ari ibintu byiza, ndashaka kureba uburyo bari bwakitinge. Kuko nenda kureba Karine na Rick uburyo bagiye kwitopinga bambara we, ngo turagiye. Guys, cyakora mu by'ukuri hari ibintu dukora ariko tukiseka nyuma. Nawe ari wowe, reba umuntu kuza kugushitura, ukambara ugatsapa neza nyine tu, ukambara ukikuza nyuze, ukagenda, umuntu akakubwira ngo Ahubwo se ubu twambaye nk'abantu bagiye guhura, eh? He none. Cyangwa So, guys, twese twambare udukositimu. Oya. Eh? Gutya nabwo birabaye, nta kibazo, cyane ko n'ikirere cyahindutse. So guys, rero turabashimira ku bantu bashya kuri iyi channel The Sisters Show, mukore subscribe, share, mukore share ya no kuri comment. Link and Karine mujyeho, turaza gushyiraho link yabo mujye no mubareba. So guys, umva rero tugiye kugenda, icyo nzi cyo bararyamye. Ubu turimo mu masaa turi nka saa 10 ra saa 9 gutyo. Aya masaha nta kintu baba bakora, hari igihe baba baryamye, turababyutse tubahindishe ati muze. N'ubundi ibyo ari byo byose bararyamye bitewe n'uko ikirere gisa, harasa nka nyine nk'ahahindutse, imvura igiye kugwa. Ibyo ari byo byose byanga byakunda bari mu buriri. Ariko ndi bubashyushye, bana nyagasani. Oya, byihorere guys, mwaje Babara mwirebere. ndakwinginze Turaje bashyushye. turebe Karine ubu, Karine Kuri we nguhe nguhe. Agiye gutsapa yambara, ntibiba ngombwa aranambara urukuta. Mukanyura agenda. So guys, mwe mugume. Nawe ari wowe bakazakubwira reba Karine bakaza mu rugo. Urabizi nawe rwose guhindira ndi uwa mbere ewani. Yahita amera ngo Ni ukuhita nihanika ubu, kandi nawe ashaka urukweto rurerure. So guys, rero turabasaba mugumeho, muraje mutera agatebe. mwirebere. Siko bajya bavuga. Mutera agatebe, muraje mwirebere. Umuntu uri ok, noneho turereka nyine, turabereka ko n'ubundi ari vlog, turabwira kandi ari aka vlog, ko n'ubundi ari ibintu byiza tugiye kubabwira, kugira ngo bataza kuvuga ngo kuki twashyizeho nyine kamera. Tuvuga ati ni vlog, tubabwire uko imeze, sibyo? Ariko vlog ivanze na prank. Nyine bo turaba tubapranka, urumva, ariko tubabwira ko ari aka vlog, ariko mu by'ukuri ingingo nyamukuru ni ukubaprankinga guys. Muraje murebe rero, mwe mugumeho, muraje murebe. Kamariza ko turashuje abantu. Turagusuhuje Kamariza, nawe nyuma ya kamera suhuza abantu, ariko bakeneye n'ijwi ryawe. Okay guys, So, guys, mugumeho, turabakunda, turabakunda mwaya. cyane, ni ukuri turaje mu kanya. Turebe mudukunde. Ko mwimarinze nkuko za So tugiye kubabwira inkuru nziza, tugomba kugenda n'abantu batwaye inkuru nziza. Nibashake ngiye kubahindisha, uri bugire ngo sinjye. Ko noneho myatarimo rya zuba riraje rigiye kutwicira akavidewo. Iyi vlog ntabwo nayireka. Ego, bari tubakumbuye cyane. Mwagiye muza mwateguye. Hello, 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 hi, hi, hi. Ubu tuje kubajyana ntabwo twicara. Twinjire mu nzu tubatere story. Ntabwo twicara, ntabwo twicara. Ubu umwanya wo kwicara urahari. We baradutegereje, umva mbwira. Uwo mwanya- Mbabarira ubwire Karike. Katubwire. Twinjire mu nzu ariko se ni nyine araje ko reka twinjire nko mu nzu mu gihe Ubu ako fiye uzi ko fiye. Umva Iyi nkuru wavuga usi iyi ko nkuru iki? rero umva nkubwire, tubabarire, Duhamagare. hamagara Rike, urumva? Ntabwo twinjira, ibaze ikintu Twabonye umushoramari. Mbabarira. Zane Rick. Mbabarira uzane. Ngo zana Karike. Guys, ndakotoye. Ngo kari kari. Ese iri zuba nta kibazo? Izuba wapi, ntabirenze. Ibaze kuba iriya nkuru ntabwo wayivuga wicaye. Kari. Sha mwashyushye. Reka njye simbonana. Tugende. Mumbabarire rwo mushyiremo mwambere, turababwira nyine. Ahubwo mwambaye. nyine gusa uko nifata. Ese wowe watwara ahantu utababwira aho bagiye? Nyine mwebwe mbabarire, ndabizi murishima guys, aho mwahereye noneho. Bamwita mama Gikari. Guys, ubu murabona twazanye oya. Mbabwiye kari ni ukuri kw'Imana, reka mbabwire. Katari prank ngo ni prank, ubu twaba twazanye kamera munayibona. Umva. Mbese twazanye kamera y'umukameramani ko nta namwiza. Oya, reka mbwire twebwe. Wanyizeye. Tukizamuka mwadufashe tuzamuka tubona abasubscribe pe, aho tugeze turashima. None rero nta kintu cyo nta kindi twabona twabitura. Umva guys, mumbarire mwambare Umushoramari. tujyane. Noneho uzi igitangaje se? Mbabarira. Gusa badusabye abandi bantu. Abandi bantu ni Ntabwo nanabuze ubu. Nabo. Abandi bantu. Ni kontra. Uzi ko muri ibyishimo. Gereza ngumeye n'ibi. Oya, urashobora, oya. Guys, Ni abantu tugiye kwamamariza, urabyumva se? Wabasha ahubwo kujya ku byapa? Njyewe ubundi si ubona ntabiriho. Mwambare vuba, mwambare vuba. Ikarumiwe. Twambara gute? Twaza dress isa n'iyi. Ndabinginze. Oya, mwambare neza. Oya, ntabwo hari ntabwo oya. Costume se. Uko ubishaka, ariko ndabasabye mwambare neza ku Bavuye buryo nyine kutubwira ko abantu bari bashaka bubabone bakabona abandi basa bantu. neza. Ok, reka twambara ngo muze. Karine. Ariko nawe mwemera vuba. Sape kari sapa. Kari. Katubategerezaho gakeya. Guys, Mumbabarire mugire vuba vuba, bari abantu. Mwabaye mwicaye se? Tugiye kubakuramo amafaranga we. Guys. Ase ka wumva. Reka na kamureza agiye kuri kamera. Ushobora komeza ujyeho ngedo. Genda sha wicare kuri fi. Genda wicare na fi hariya mbabwire. Guys, mureke mbabwire. Murabona gute Karine nyuma yo kumenya ko ari prank? Umva. Tubaze. Oya, nyine ngenda ndahita niruka. Wiruka ujya he? Ndahita niruka. Niba nkabure maneke, ubu se njye nakwiruka amasigarike? Umaneke se niyo yirukanka cyane. Umva babwire, vayo igaragare kuri kamera nawe. Yego, suhuze nawe abakunzi ba The Sisters Show. The Sisters Show. No. So guys, namwe muhamarize. Guys. Aha turi kwa Eric mu nzu nk'uko mubibona. Bagiye kwambara. Muvuge gake. Bagiye kwambara, ariko ibaze we. Mfite amatsiko y'ukuntu bagiye kwambara. Ngiye mfite amatsiko y'ukuntu bagiye kwambara. Noneho guys, ibaze kuza ukabyutsa abantu mu nzu mu bitotsi biryamiye, ukabahindisha bakambara. Ariko barasa n'abatararyama, wagira ngo ubundi baba bagiye kugenda. Tuzi amahirwe turabasanze. Ariko ushobora kuba ari Karine wenyine waba ugiye kugenda. Wagira ngo baba bagiye nko kugenda. Ariko ibyo ari byo byose ntabwo babyesipetinga aho biri bube. Nabo bashyushye guhita biruka. Nicyo kinshekera. Kandi namubwiye ngo wajya ku byapa. Sanzwe se ndabibaho. Ni nyiramukozi. Mumbare muze muri. Noneho byari byabacanze. Twese twavugiraga rimwe bakavuga se turumva ibiki. Ahubwo nabo ukuntu bahise babyemeraho. Nabo barashobora kujya ku byapa. Guys, ubwo bazi ngo nyine ndababeshye. Ese we twabaye basi dukatinze gatoya. Ariko se Tureke gukata. ubu se wajya gusoza kwambara ryari? Ubu bagiye no kwitera make. Karine Kari Umva oya, sha. bari kuduhamagara. Bari kuduhamagara turi gukererwa. Mayi. Sheri, mutebuke. Umva noneho ngo bari gushaka ibyo kwambara. Mbabarira mugire vuba gusa wambare neza. Mbabwire guys. Wawe katinzeho ubu ngubu urabona byo mujye kumara kwambara ryari. Usabwa Katinzeho guys, reka bakatinzeho kuko bari gushaka ibyo. Mana washabise nukuri barimo baratinda niba ari uko tubatunguye. None se tubatunguwe n'ubwo biriseye. Kari Kari muze. Icyo nzi cyo move duca Uriya muntu none aranaduca amafaranga, aranaduca amafaranga. Muze wow. Esha umva. Ni ukuri kw'Imana. Wow. Muhe amahoro tugende. Ubwo barahita bisa. Uranyicisha ahantu. Uramureba Karine. Oya sheri, makeup ntabwo Reka se ari hehe? Mbese ari nkawe. Sha mukinge pe mudasanga babibye. Ah, ariko Karine urakeye koko. Ese wahagaze imbere Ese bararinda bansubiza. ariko muramureba Karine. Zamura n'urukweto gira gutya. Sha si uko mbona ikiraka bakibimyira. Iki kiraka ahubwo bazaduha n'icyasi. Mufunge ibintu byose. Mukameze nawe wari imbere se tugakureba. Ntago ngenzi imbere. Ese yuko uyu wamuganye? Amafungire sha. Ntako cyakoze. Umva reka mvuga amafaranga turayarya ewana. Mu gihe aya niyo mafaranga umva arashyushye cyane. Ese wagiye? Mbega Karine ariko se mureke no kwita tugere tuganira ukuntu turi bubaganire. Ngo turi bubaganize mwe muraziranye murajya muri bizinesi ni ikiganiro Namwe n'ubundi mugiye kujyamo. Tekora wa mugabo Ntabwo twabuteye. iyi Kameze iva mu nzara ikingira igipangu. Mbese mwagiye? Ubu uragera Umva Kari uranywa icyo ushaka urya icyo ushaka. erekana ukuntu basize bafunze inzu. Twese tujya muri bizinesi tugiye kurya. Bafunze koko. Ariko turanarya. Turanarya. Iyo niyo yihinda gutya nk'intumwa z'amakago. Ariko murakeye we. Ariko babanza urareba Kari. Ko barikanga. Guys, tugiye guhura n'umushoramari. Umushoramari rero. Mbega umushoramari, mbega abantu bahinda we, dore guhinda, dore guhinda we. Ibaze nk'abarimo banyu. Gusa ibaze barimo banyu. Ibaze barimo banyu. Reba ukuntu Karine yahise yiyambikwa. Hari icyamwumva. Ni ukuri kumana bazimura muri kamera murakeye. Kamera imbere twayirebeye. Oya mbabarira. Guys, bashyushye. Bashyushye rwose hakureba Barika ngo bakererewe. Shawe mwe mureke two gukerereza iriya modoka. Nihinda nk'akagoma se. Nyine biradushimishije. Ashobora kuba agiye. It's okay. Bakunze badafite zisho murebe ko Ariko Karine arahinda. reba guys hano kumva kamera hano. Yo. Umva reba ni abanzi. Reba Mundebe kunambaye neza. Cyangwa se mutagize nk'aho mu nda. Reba urwo rukweto reba iyo myeru. Ese ni ubaye iki? Njyewe Ukuntu uri kagenda akabwira Karine izi notera. Nikamugiraga. Ngo abakire bambariye neza. Amabara yanjye sha pe. Bakunzi bacu rero Ruth na Karine mwafashe kwisubirira mu nzu. Reba Karine, mufatare. Uburyo bafunze uburyo bafunze gusa. Ese reka kwiruka. Ese urimo uriruka ujya he? Uburyo bafunze igipangu. Bayigera cyo kuzaza gufura ino pantaro. Reba ariko uburyo arimo agenda. Uburyo bafunze igipangu ngo ingoma harafunze. So guys, Karine, icyapa se kigiyeho. mujyane ubundi mura ku cyapa. Guys, rebesha hariya. Reba Rick ahantu ageze, murebe Rick yarakaye, umuhwayiti we yarakubisemo w'urukweto. Nyine Rick irapfuye. Dore ukuntu afungurana umujinya. Twabashyiraga amarenga. Aya niyo mafaranga twababwiraga. Barabeshya dusubireyo. Muze mubanze muze rero dusezere. Dusezere twinjira mu tundi imihigo twashaka kuba. Vugisha ukuri mama reka mukata mutaha. Turazana impanuka mugomba kwinjiramo hano. Rick ihangane mu byubahiro byabuze. Bandakarije umugabo. Yanarakaye Guys, rwose. Mudusabira imbabazi. Ariko ntabwo bigarukiye aho. Ntabwo bigarukira, turashaka ahantu tubatwara. Kamera niga umuntu. Muzi ngo ntabwo tubizirikanye. Ariko n'ubundi ari Turabizirikanye. ari muri process agiye kuza. Ariko disi mwe mwambaye neza disi we. Kamera izajya mu mafoto. Ibaze ni ukuri. Bibaho. Nawe Ababyeyi. So guys, nyine urugendo rwacu biragera. Nafashe igihano njye nta Safi wagiye muri kamera. Mwami we ndumiwe. So guys rero ibyapa babigiyeho. Karine ariko ngo n'ubundi ahora ku cyapa. Njyewe najyaga ntabwo nari nzi Ariko ubundi kambanze mba ni ukubera aba bashyushye mugahita mwirukanka ntimubajije ngo ko bihagaze. Karine niwe wibwiriye Rick ati tugenda. Yewe inzira two mwabivuganye. Twagiye ko baje ari surprise bantunguye njya gukora nkabona baguye. Mwari Ese tugiye mwavuganye se kwamamaza wowe? mu biki? Ntakubaza. Iyo yatuma uvuga n'urusaku aravuga. Ntabwo uzi ko najyaga kuvuga akabara nkumanye nagira Noneho Rick arashije ageze ara ngo murimo muratinda. Uko nagenda kubwira Karine ko sheri wabyambariye. Nabyo mukina nabyo. murakoze. Mva aho musezeye. Uzi ko yahise asinzira we. Musezere njyewe nifite n'ibitotsi Uzi ko yahise asinzira. Nahise udasinzira. Mwihangane. So guys, rero uko mubibona murabona ukuntu bigenze. Karine na Rick bari bambaye neza cyane. Oya. Bagiye guhura n'abashoramari bumvaga nyine amafaranga bari nayo. None guys, birangiye bababaye. Ese ubu byaguye nticyoroshye. Okay, basi nimusuhuze abakozi ba The Sisters Show. Donesi bakoresha kunze hayi. Hayi bakunzi ariko nyine ntabwo nishimye. Ariko biranababaje. Batangiye kuya. Uzi kubarira amafaranga utagira utanayakohereza rimwe arayakorera. Njye nayabariye ariko ibyo ntibikora ko nayabariye. Nkonje nayibariye mu kanya. Turabasuje abakunzi bacu banyu. Nabasuhuje good morning good bye. Tunabasezera ko nanyu. Yego uko si iyo mishihara. Good morning good bye. Erega good morning goodbye. Ayo ni amafaranga gusa. Ese ubu kuvugisha ukuri ubu nta mwanya dutaye. Nimuhumure ntabwo iyo myenda muyikuramo. Inkweto ntabwo igipfa Yanyu niyo mwayikura muzaza uyimese. Nibyo wigira rwose. Ariko njyanjyanye nko muri hoteli imwe nakwihangana. Ahubwo dukomerezemo tugenda. Ngo mubibone yababeshye. Dukomerezemo. Murakomeza mufite igihe kibazo yagiye. Ntabwo njya gukomereza. Niyo ubu ngubu keretse imodoka cyangwa zihagaze aha ngaha nkayibona nkinjiramo nkayihagera. Tugende iri hariya. Ngo tugende ngo iri hariya ntaho ngiye. Ntabwo bikora. Ntaho ngiye. Guys, mwabibonye rero. Barabibonye. Uko twashakaga niko bigenze. Yego, batwambaye uko twabishakaga, turabashyushye barashyuha koko. Ubundi ibiro byawe nta bindi yashoboye. So tubibutsa rero guys, abatarakora subscribe kuyikora, like, share na comment. Ni ukuri dukomeje kubashimira cyane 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 cyane, ariko murakoze. So reka tube dukuyeho kamera tugende tunegane. 2000 biri hafi kugera mu byuzuze. Reka tugende tunigane na Rike na Karine. Ariko ubu byarangiye. Ubu byarangiye. Nimubanigire kuri kamera birangiye. Kamera mwereke ikintu ugiye Kamera ibintu bigiye. Nayikuyeho. Nayikuyeho. Ah, twakira abashyitsi. Nayikuyeho. Ni karibu. Ni karibu. Nayikuyeho. Yakuraho. Nayikuyeho. Karibu muze nyinga ni Bye. Unige Karine yarabizi.